우리 기와서 지구에 과학적하는 기회를 위해서 있었고 인생을 지으신 것을 하리. 내가 두려워 그려야 버리스. 네가 못하리와 만드지에 이용과야랭 강물 하루조가지 이후가 비리 장바세고 구르리라. 우여오지? 거북 뒤에 기와서 피테니지 버리스가 싫어하고 지인다지라 하리. 눈바리로 이미크란 이끄에 구르쇼크 이런 거 이노게 알고 나와 못하리 몸에 유코와 피테 우루하리 거 구비체모라. 눈바리 쪽이 거메이지 않 우리 외국으로 부지런히 신세 아리 코로나 논의 미코란이래 이까 우리 사무리 요즘에서 참. 그리 비텐. 나름 전해서. 비가라감자 코로리 와 못하라 혹고 비자리 와 자라 치르레위. 그런데 누구리 보바 바시 쿠비코라 하리웨시 와 그 비가라감자 무르르 루관다 아리 코 쿠코바 타비스코 에메라 투가 피라 무리 냐가사니 투아라 시즈이 투아산다 바리 무리 루타지마 우룽바. Aba motari naje batagaragaje akarengane kabo motari aragutwara akagenda kuganirira kuganyira mukagerio mujye yarize nawe wumva gahinda ka kwishepe urumva aba motari naje batagaragaje ko bibwa barenganywa bafatwa kandi ugasanga bari abasekirite babafata ni abantu bahoze nko muri polisi babirukana kubera discipline nkeye mukwafata bakabahutaza ugasanga buri teka b'umutari bararira bararira ariko nta na rimwe bajya bumvikana bakamamariza ibi amasosiyete atagira icyo abishyura ugasanga hari abandi bantu bishyurwa kandi aribo birirwa bamamaza noneho hari ikindi kintu cyadutse muri uru Rwanda kandi kitubangamiye twenda nko kuzapfa neza neza hari abantu bitwa ba rusahurira munduru ugasanga urapanga umushinga ukawukora wawugeze hagati hakaza undi usiriveye uko uwo mushinga wawe urimo wunguka akaba araje kwituye hejuru bikaba nka bya bindi ngo tugabane niba wanze tubimene ibyo bintu biriho kandi ni byinshi cyane muri uru Rwanda ahubwo twabuze uko tubigaragaza n'iriya myigaragambirize urabona ko yari yoroheje kubera gutinya gutatira igihango twagiranye yenda n'umukuru w'igihugu bitewe n'aho yakuye uru Rwanda ariko ndahamya yuko umunsi uru Rwanda rwawe yobowe n'undi utari uriya abanyarwanda benshi bazagaragaza akababaro kabo kandi bizaba bibi cyane kandi hari abantu bazabihomberamo ubu batwigaragura hejuru bigaragambye bikora ibyo bishakiye batunyura mu mamodoka meza baba bakuze mu mafaranga batwibye cyangwa badukuyemo ku ngufu tukababona tukagira agahinda bakataye amavatiri bakatira icyo ariko tukavuga tuti umunsi n'izina imana izibuka abanyarwanda bagorewe muri uru Rwanda iduhe natwe umwanya wo kwisanzura no guhumeka abamotari urabona iyo iriya myigaragambyo yabo yari ikwiriye ahubwo bayikoze gahoro kubera icyo kintu nakubwiye cyo kubaha umukuru w'igihugu bakavuga bati aho yakuye u Rwanda ntituzamutatire ariko ndakubwiza ukuri yataba ari ikibazo cyo kubaha umukuru w'igihugu no gutinya gutatira aho agejeje uru Rwanda no gutinya gusigasira ibyiza yakoreye u Rwanda iriya myigaragambyo ahubwo yari kuba mibi cyane kuko nari mugendana n'umumotari ngo mutandukane atakuririye hejuru y'abo bantu usanga barigize barusahurira mu nduru abantu bakipangira imishinga abandi bakaza kuyibyaza inyungu bongeraho ijana ijana akavuga ati ntibubakate ijana ijana bateranye ijana ijana uri kwe ku bamotari bose bari mu Rwanda ni amafaranga angahe ni menshi cyane wagura mu modoka hari n'igihe usanga mwene abo bantu ni mwene ba bantu b'abasonga rero badashaka gukora batagira umurimo n'umwe ahubwo bo bakirirwa banekaneka gusa ni hehe byahiye ngo tuvumbe ni hehe byahiye ngo tubabwire ngo bature tugabane niba nga tubimene gutyo ndakubwiza ukuri hari abanyarwanda benshi bababaye wabyumva ugiye nko muri mini basi bo rero ntabyo bamenya baba bicaye mu majipe yabo ahenze ntibamenye ukuntu twe turimo dushira iyo wicaye muri mini basi nimugoroba utashye niho ugenda wumva ibiganiro abanyarwanda bavuga ukumva koko barashize abenshi barashize mu mitima yabo abenshi barababaye cyane ariko nta buryo bwo kubigaragaza kubera iki ibibazo u Rwanda rwaciyemo intambara twaciyemo turemyemo ubwoba bukomeye noneho ineza umukuru w'igihugu yatugiriye n'uburyo agerageza kwitanga no kubera urugero abandi bayobozi bituma tumubabarira niwe tubabarira tukavuga dutese tutamukoze isoni kandi ntacyaba atakoze ariko amenye ngo inyuma ye hari abandi bantu batuma tubabara hari abandi bantu inyuma ye bamutobera ariko kuko tudafite icyo dukora tukihangana gusa tugapfira rya shema ryo kumva ngo muri afurika ngo u Rwanda ni rwo rwa mbere mu mutekano ngo muri afurika u Rwanda ni rwo rwa mbere muri ibi n'ibi tukanga no gutiza umurindi bariya abantu bari hanze barwanya u Rwanda tuvuga tuti twe kuvuga tutabaha icyuho bakabona aho baduhera ariko twarashize Jonathan twarashize ugiye mu butabera bwo mu Rwanda ukaganira n'abantu bagenda bahohoterwa
abantu b'intwari pe reka dukomeze dupfane icyo kinyabupfura cyacu ariko ndabizi ko abanyarwanda benshi baratogota mu mitima barabira nuko babuze aho baserurira ariko turabira urakoze cyane mugomeze mwihangane bamubeshya ahubwo bamubabariza abaturage ari naho hava ko hari abaturage batishimye urumva umusesenguzi w'umunyamakuru uyaragira ati mwaramutse Jonathan ndabakurikiranye ndi hano ikinyinya mu irembo abamotari bafite agahinda kenshi cyane ahubwo atagize igikorwa mu minsi iri imbere twakumva benshi biyahuye ejo bundi umumotari yamvanye hano mu birembo anjyanye i Remera ariko yangaragarije yaranganirije ambwira uburyo iyi ngubiri yamukuyeho moto ze ebyiri ubu asigaye akoresha indobano araverisa agahinda karamufata ararira ngo nabikaze ndamubwira araparika badakora impanuka Jonathan uzi kubona umuntu w'umugabo arira nahise mbona ko abantu bishwe n'agahinda Imana itabare pe urumva uyu ni umuturage waruhetswe n'umumotari umutima usobetse amaganya waranze rwose nibo bantu ba mbere baganira abamotari baganira rero si ikindi cyangwa se muri serivisi batanga ahubwo ibintu bafite bibafite byinshi bakenera rero kugira umuntu babibwira niyo mpamvu nuhura na motari wikwigira se masaka se ngo ugire nyiramasaka niba udashobora kumutega amatwi ngo wumve ikintu avuga icyo kikiri hari n'abamotari nabo burya guhamuka birimo sorute ebyiri hari ujunjama hari uvuga hari n'abajunjama no gutwara noneho rero buriya motari kugira ngo umujyanirane menye neza ukuntu uri bugere ahantu ugiye amahoro umwambarane guteri umwambarane guteri n'ibibazo yifitiye mu mutwe we mwese muzagwa muzu njye bana abakobwa bisupusupu ntibagiye gusura umuhungu akagenda kuri chati uri kuri moto ukagenda kuri cyasi vana guteri ubaze motari bimeze bite fresh meze neza meze neza hari ahantu usanga usanzwe amafaranga ari menshi wagabanyije atakujya ngo ugende ngo ukamenye ati nawe uze kure bantu ngiye nta muntu ndibugarure ikintu bariya motari bakoze ntabwo ngiye nabwo nagishyigikiye ijana ku ijana ariko abantu bahamaganga bakubwiye ko 90% bagishyigikiye kandi nubwo ubwata abantu benshi babuze aho bigaragambiriza kuko ibibazo bibarimo ni byinshi ese ibyo bibazo mutavuga urumva ab'imisoro bumva bajya mu muhanda urubyiruko rudafite akazi rwo kuba rwajya mu muhanda abafite abana babananiye cyangwa se ab'ingo zananiye bumva bajya mu muhanda ariko n'ibindi abandi ejo bundi bamubaye romani ngo barashaka kujya ku etaje barashaka kujya ku etaje abantu bakora isuku mu muhanda abantu babyeyi baba badukorera isuku mu Kigali gatengamara baba bajya mu muhanda ariko serivisi zitengamaye baze kutubwira Turumva